Igitondo cyiza cyane, nizere ko mumeze neza cyane, nizere ko mwaramukiye mu tuzi tugiye dutandukanye, nizere ko rwose aho amasaha ageze akazi mukageze kure muri rusange. Ubwo rero kandi abategura kujya muri lunch namwe nizere ko mumeze neza cyane, muri kwitegura kujya rwose rero hari icyo mwabashije kuba amugeraho mu kazi murimo kagiye gatandukanye. Amakuru y'imikino atandukanye kabisa agenda bageraho gatanu kuri gatanu, nizere ko mumeze neza cyane, nizere ko kabisa ukomeza kugenda ukora subscribe ndetse ukoresha ndetse na comment kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kugenda bikugeraho gatanu kuri gatanu. Kuri ubu rero Kylian Mbappe ibinyamakuru byinshi bikomeje kugenda bimwandikaho rero inkuru zigiye zitandukanye, abamushinja ko rero yaba yarafashe ku ngufu. Ni igihe rero yari mu kiruhuko rero ari mu gihugu cya Swede, ubwo yari muri hoteli bita Bank Hotel, akaba ariyo uyu musore yari yagiye kuba aruhukiramo. Rutazamu w'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa akaba ni rutazamu w'ikipe ya Real Madrid Kylian Mbappe ukomeje guhuzwa rero n'ibyaha byo gufata ku ngufu ko yari yamanye n'umukobwa rero hariya ubwo nyine ari mu kiruhuko mu gihugu cya Swede, avuga ko yaje kuba aryamana n'umukobwa akaza kuba rero avuga ko yamufashe ku ngufu. Rero amakuru ahari nk'uko tukesha ikinyamakuru Le Parisien cyari mu gihugu cy'Ubufaransa kivuga ko rwose Kylian Mbappe ataje kuba afata ku ngufu, ahubwo ko hari umukobwa baryamanye babyumvikanye. Hanyuma yaho bakaza kuba rero banandikirana ubutumwa bugiye butandukanye ku rukuta rwa X ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye baganira, amubwira ati twagiranye ibihe byiza, ariko uyu watanze ikirego ati ntabwo ari we waje kuba aryamana na Kylian Mbappe, dore ko rwose rero yaje kuba cyangwa se ibinyamakuru byahariya mu gihugu cya Swede byaje kuba byandika byinshi bitandukanye bavuga ko rwose rero Kylian Mbappe yaje kuba afata ku ngufu uyu umukobwa. Ubwo rero kandi Kylian Mbappe abinyujije ku rukuta rwe rwa X yaje kuba ahakana aya makuru, ko avuga ko ndetse ku munsi avuga ko rwose rero uyu mukobwa ati bidashoboka, aravuga ati iki cyaba ari ikinyoma cyambaye ubusa kuvuga ko yewe Kylian Mbappe naje kuba afata ku ngufu uwo umukobwa rwose. Ubwo kandi umunyamategeko we rero bamwita Marie Alexis Kano Bernard akazana kuba rero yagiye kuri radiyo y'igihugu cy'Ubufaransa aratangaza aravuga ati Kylian Mbappe ati ntabwo byashoboka ko rwose kuri uwo munsi yaba yarafashe ku ngufu, ati kuko yaba ngiye umunyamategeko yaba abagenti ndetse n'abandi bose muba hafi mu mucungira umutekano, ati ntabwo tujya duha agahenge Kylian Mbappe ko kuba yagenda wenyine. Ati rero turi muri iyo hoteli, ati ntabwo Kylian Mbappe yigeze abona n'akanya na gatoya ko kuba yajya mu bwihugiko rero ngo abashe kuba yafata ku ngufu uwo umukobwa. Ngo rero nyine ibinyamakuru bikaba kugenda bitangaza izo nkuru zitandukanye byo muri Swede, Abafaransa nabo bakandika baravuga bati rero ati ni haramuka cyangwa se ni haramuka rwose dutanze ikirego bagasanga Kylian Mbappe ntawigeze asambanya cyangwa se afata ku ngufu uwo mukobwa, ati tuzajya turega rero iyo kipe rwose yari icyo, ati tuzajya tureka ibyo binyamakuru rero bikomeje kugenda bidusebereza izina rya Kylian Mbappe. Ati ubwo rero rwose rero ibyo bigomba kuba rwose tugomba kuba rwose tubirebaho ndetse cyane. Ubwo rero mu bagabo yari yaje ko n'undi ajyana nabo nyine gutembera hariya mu gihugu cya Swede harimo umukinnyi w'Umufaransa akaba akinira n'ikipe ya Bayer Leverkusen bamwita Nordi Mukiele, akaba ari nawe rero waje kuba ajyana na Kylian Mbappe amwumvisha ko rero bagomba kuba basohokera hariya mu gihugu mu gihugu rero cya Swede kabisa bakajya kuba abirira ubuzima. Ubwo rero Kylian Mbappe hano gukomeza tukaraba nyine aho ibintu biza kwerekeza. Ubwo nimba rero uwo mukobwa yaza kuba atanga ikirego rero ubushinjacyaha bwari muri Swede rero baraza kuba butanga ikirego nibaza kubona ko ibimenyetso rero bifite ishingiro. Ubwo rero Kylian Mbappe Mayoko antamagawe cyangwa se adamagawe mu ikipe y'igihugu y'Ufaransa, ariko akaba ari waje kuba abyisabira umutoza wa ikipe y'igihugu y'Ufaransa aramubwira ati rwose ati mwafasha rwose ntumamagare, ati kuko ntago umeze neza cyane. Ubwo Kylian Mbappe nyine n'ubundi uvuye mu kibazo cy'imvune watangiye imyitozo mu ikipe ya Real Madrid, no kureba se uyu musore utangiye kuvugaho ibintu byinshi cyane, araza kuba ayihuza ate n'umupira akina cyangwa se n'umupira w'amaguru. Gusa nizere ko rwose afite abamugira inama cyane kabisa ku buryo bitaza
kuba bimwangiza mu mutwe, dore ko ari umusore watangiye kuba rero afatira mu ikipe ya Real Madrid kabisa, rero wari umaze kuba rero akora byinshi bitandukanye. Ubwo rero icyo twavuga n'ikindi nuko rwose rero uyu mugabo rero Kylian Mbappe akwiye kuba concentré mu kibuga kugira ngo akomeze ko rero yagenda yitwara neza cyane muri rusange, rero kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Bora kandi wo bita Paul Pogba yahishuye ko yatekereje gusezera kuri ruhago nyuma yo gufatirwa rero biriya bihano, nyuma y'uko rero uyu mugabo yari amaze kuba nyine afatirwa ibihano byo kumara imyaka igera kuri 4 adakandagira mu kibuga. Kuba atangaza ati naje kuba rero ntekereza ko nshobora kuba nari gusezera umupira w'amaguru. Aravuga ati nari mfite ibitekerezo byinshi mu mutwe, ati nagize ibitekerezo byinshi yewe birimo n'icyo guhagarika gukina burundu. Ati naribazaga nti ngiye gukora iki, ati niba ari imyaka 4, ati utangira gukora imibare mu mutwe wawe rero. Ariko akomeza agenda avuga ati imyaka 4 ntakina, ati nta myitozo, ukibaza ni ekipe izanshaka rero hanyuma yo kuba namara imyaka 4 hanze ntakina kandi nta n'imyitozo nkora. Ate se nzaba meze neza n'ibindi nk'ibyo byose rero nakomezaga kugenda yibaza, nibyo nyine agiye atangaza. Ati uba ufite amafoto menshi mu mutwe wawe, ati ku buryo rero kabisa utabasha kuba wumva byinshi bitandukanye. Akomeza agenda avuga ati atariko ku rundi ruhande nari mfite kwizera bigaragara, ati kandi nari mfite ibitekerezo byiza, nari nzi ko nta kibi nakoze ku bushake. Ati ubwo rero ndashimira ko ibyo byabaye bakagabanya ibihano. Bora kandi Paul Pogba yavuze ko kandi ibi bihano byatumye aba umunyabwenge. Aravuga ati yo wicaye ukareba uko ibintu byagiye bigenda mu buzima bwanjye bwose, atari ugufatirwa ibihano gusa, ati meze nk'umuntu uri aho ngaho, ariko muri iki gihe rwose ati nungutse indi myaka 10, mbona ubunararibonye mba umunyabwenge. Ati navuga ubwenge bwinshi kandi byatumye menya ko rimwe na rimwe ugomba kurushaho kwitondera icyemezo ufata. Banamwe rero umuvandimwe rwose rero Paul Pogba akomeza agenda avuga ati rwose ibyo nize, ati nuko uhora ukora igenzura kugeza ibintu bibaye. Ati ibintu byose biba ari byiza, abakinnyi benshi bafite abatoza, abaganga, bafite abatetsi byonyine kandi ibyo birashoboka. Yavuga ati rero rwose inama natanga ati abantu bose barebe, avuga ati rwose ati abantu bose barebe neza ko ufite ibintu byose mu nyandiko, ati ufite ibintu byose kabisa, ati ufite ibintu byose mu nyandiko rero. Ati ntago ariko abiza kuba byose rero ari byiza muri rusange, tubwo no kureba ibintu byose ukabyitondera paka ibintu byose rwose bigeze ku umusozo rero kabisa, akaba ari atangaza muri rusange. Aravuga tubwo rero icyambayeho rwose nuko byaje kugaragara ko rero nta agenzura. Ati rero ati abantu bose barebewe nimba ibyo bafite mu nyandiko kabisa byose ariko bimeze. Ubwo Paul Pogba abajijwe ku hazaza he yavuze ko nawe rero atahazi, dore ko rero abanyamategeko be bari kuganira n'ikipe ya Juventus nyuma y'uko rwose rero Paul Pogba yari yaje kuba nyine yasaba ko cyangwa se asaba ko yatandukana n'ikipe iyi ya rwose cy'abavandimwe yari mu gihugu rwose rero cy'abavandimwe cy'abataliyani. Ariko rero icyo nshyizemo imbaraga cyane muri iki gihe no kwitegura ku giti cyanjye, nkakomeza imyitozo ndetse n'ibindi byose kugira ngo rero nitegure kuzajya mu ikipe muri kwezi kwa mbere. Yavuze ko kandi yiteguye kongera kwiyerekana mu ikipe y'igihugu y'Ubufaransa, ni nyuma yaho nyine ashobora kuba nyine yakongera kugirwa icyizere na Didier Deschamps. Bivuga ko n'ubundi rero uyu mugabo yaje kuba bagirana cyangwa se bagirana ibihe bitandukanye ku kazoza ke mu ikipe y'igihugu y'Ubufaransa. Ubwo rero umuvandimwe rwose
Paul Pogba rero ubwo no kubitega amaso ukareba se azaba agaruka mu kibuga yitware gute nyuma y'igihe rero kitari gito atagaragara muri football, nyuma yuko nyine yafatiwe ibihano ariko bikaza kuva ku myaka 4 bikagera ku mezi 18. Kylian muvandimwe rero Peter Paul Pogba kabisa rero no kuzareba uko azagenda yitwara muri rusange kabisa. Ubwo rero muvandimwe bita vandimwe rwose hano bita ekipe ya Manchester United yakuyeho ibirori byo kwizihiza Noheli, ibintu bitangaje kabisa rero. Rero ubuyobozi bw'ikipe ya Manchester United bwahisemo gukuraho ibirori byo kwizihiza iminsi mikuru ya Noheli mu rwego rwo kwirinda gusesagura kabisa, nyuma yuko rero bakomeza gushinja Erik ten Hag yuko cyangwa se yahombeje ikipe ya Manchester United. Kuva rero umuherwe w'umwongereza bita Sir Jimmy Ratcliffe yagira cyangwa se yagiraga imigabane ingana na 27.7% rero mu ikipe ya Manchester United, akomeje gufata ingamba zigabanya amafaranga iyi kipe rero igenda itakaza mu bintu bitandukanye rero bitari ngombwa. Ubwo rero mu minsi yashize nibwo hagiye amakuru hanze avuga ko yafashe icyemezo cyo gutandukana na Sir Alex Ferguson wari ambasaderi w'iyi kipe kuva mu mwaka wa 2013. Rero ikinyamakuru The Athletic cyatangaje ko ibi byakozwe nyuma yo kugabanya abakozi rero nibiba agendaho rero, kuko uyu umukambwe yahembwaga miliyoni 2,100,000 rero ku mwaka y'amayero. Birumvikana Ferguson yiyongereye ku bandi bakozi bagera kuri 500 ba Manchester United bari baherutse gusezererwa n'iyi ekipe. Usibye rero ibi kandi ikipe yafashe umwanzuro wo kureka kwishyura amatike rero y'ingendo zimwe na zimwe kabisa rero ku bakinnyi no ku bagore babo, ndetse n'ibindi birimo amacumbi, amafunguro n'ibirori bya nyuma rero y'umukino kabisa. Akuru rero noneho ikipe ya Manchester United mu rwego rwo gukomeza kugabanya ibituma itakaza amafaranga menshi atari ngombwa, akaba yamaze gukuraho rero amafaranga atakazwa mu birori rero bya Noheli rero byabaga nyine tariki 25 z'ukwezi kwa 12. Ubwo rero ikipe ya Manchester United rero yamaze kuba igenda ibikuraho. Ubwo rero no bivuze ko kabisa rero ikipe ya Manchester United ikomeza kugenda nyine ireba kabisa ivuga ati amafaranga dutakaza ni menshi. Ubwo rero bivuga ko kabisa rero byamaze kuba bimera gutya. Reka mbifuriza ibihe byiza cyane, mbifuriza imagarikiye n'ubu